Urabona ubuzima bwo ku ishuri uzabushobora tutari kumwe? Nyine biragoye, ariko nzashobora. Ntawamenya, umuntu aba ari ukwihangana. Njyewe buriya nzanagukumbura cyane. Uzi noneho njyewe ni ukuri kw'Imana nzagukumbura, sinzi ko n'amasomo nzajya mbasha. Maze yumva natangiye no kugukumbura kandi tutari twatandukanye. Yewe uraneza, Uraho forome, niko forome, umuntu aragenda agahera koko ntayo habe no kumpamagara n'umunsi n'umwe byibuze ngo tunaganire. Ngaho rero waranduse se ahubwo se mana yanjye sha, wangana nabi, wangana nabi, umva sinabona nuko mbivuga. Imana irakoze itumye tunahura ahubwo se nyabusa wagize ngo biratworoheye na bariya bana bacu sha, ibyo byo birakaze, byo ntabwo byoroshye, ntabwo ari iby'umwe. Dore ubu mvuye kuri banki, mvuye kuguza udufaranga ngo ndebe ko nagurira uriya muhungu wanjye imashini. None se imashini se umuhungu wawe yize imyuga? Oya, urabizi neza umwana wanjye atarajya ku ishuri n'ubundi yakoraga umwuga w'ubwogoshi. Ngiye ndagira ngo mugurire ibikoresho by'ubwogoshi rero ku ishuri, ngo babasabye ko abanyeshuri bazajya biyogosheshereza mu kigo. Nawe arangije asaba ubuyobozi ko bamuhamo ako kazi, none aragira ngo azajye yogosha muri wikendi ndetse na nyuma y'amasomo. Yo sha, uzi ko si ubwo abandi babyanga, uzi ko kari agahungu kawe kazitungama. Yaba Imana yari imbabariye nkabona ko igiye hejuru. Shaka azakuraho kageze nta kibazo gafite pe. Erega nyabusa uriya mwana wanjye uko umureba namubyaranye agahinda gakomeye ku buryo utabyumva. Nanze kumujugunya, ndakomeza ndamunambana, ndanamba pe, ariko uko mbona agenda aca akenge. Uri kugenda biza, rega umwana iyo akura nawe aba agenda areba. Uwakubwira ukuntu kampfuhira buriya. Ngagufuhira? Arapfuhira, yarambwiye ngo nindamuka mbyaye undi mwana ngo bizaba bibi. Ibyo byo rero ni nabyo. Munyana, urabona ukuntu bizaba biryoshye umunsi twarangije kwiga, twarabonye akazi, mbese tubura uko dushaka. Gusa njya mbitekereza nkabona biri kure nk'ukwezi rwose. Don't worry Martin, nzi ko nyuma y'igihe gitoya tuzajya tubona uko ushaka. Nyine njya mbyumvisha amatwi, ariko sinjya mbasha gushyikiriza umutima. Iya Munyana, ariko ndagukunda. Me too Martin. Munyana wanjye, uri uwa mbere cyane rwose. Munyana, ngaho uzajya gusa mfite agahinda. Ntakundi nyine nkange reka negereze imodoka, kuko mbona imodoka zaho ziri gutinda, ariko mu kanya ndaba nyibonye nyine ubu nzawe. Nzagukumbura. Nanjye nzagukumbura ni ukuri. Sawa, kanegereze imodoka. Martini, I'm okay. Nawe uvuye guherekeza switi wawe? Yego sha mwana, nyine kuko njye nzagenda mu cyumweru gitaha, nahisemo kumuherekeza ngo nyine mugeza aho bategera bisi kugira ngo nyine agende. Birumvikana. Ariko ushobora kuba umwemera. Uriya ndamukunda, antemba mu njye mbizi gusa, ubwo uzi ukuntu mukunda ariko. Munyana niyo muvuze rwose mwana we. Ndamukunda cyane. Mwese kutavuga. Wabaye iki kutavuga mwana? Oya. Nako nzakubwira ubutaha. Ubwo urona wowe wapfa kugenda gutyo hasi amatsiko mwana. Oya nzakubwira ubutaha. Igihe utarambwiye koko. Sha ubu ngenda nigengeseye ngo ejo hatazagira ishyano ringwira. Nyamaza rero ibyo ni nabyo buriya abagore nkatwe tutagira abagabo ibintu byose biza bitwibasira nk'aho turi insina ngufi buri wese acaho urukoma. Tugomba kwitonda reka ze amare kugutera inda ubundi uzongera umukiryera. Uravuga sha wamubwiye se ko mwakoze umuntu akakubwira iryicima nk'abagabo ntubazi buriya ni inyamaswa mbi. Rero reka turekeraho urumva tumennye habiri buriya ariko ujya wibuka rwose byibuze nanjye nzajya nguhamagara. Sha reka ngende tuzasubira yewe. Sawa. Mwana mwiza. Ko Munya. Nta no kumpamagara koko cyangwa nambipe ntabwo nemeranya telefone. Nyine umbabarire mu rugo nta telefone dufite. Niyo mpamvu ntabwo wahamagaye. Nta na bipe nakomeye kubona ukuntu. Icyo cyonyine. Icyo cyo ndaza kugikemura. Sibyo? Muri sotita uzaba ufite telefone yo muturika. Umpaye phone? Cyane rwose. Yego. Murakoze. None se we? Karo. Nese urasubira mu kigo utamaze ibicuro? Ibicuro? Sasa nawe bikumaze igihe naguhoberaga. Oya wenda nabivuze nabi. Reka tuvuge kumara amavuta none. None se twarashyingiranwe? Ibyo ntabwo bikomeye. Noneho reka tugende. Tujye mu murenge. Ube gitifu. Noneho nitujya mu rusengero nawe paji cyangwa se pasiteri. Sibyo se? Noneho kwa sheheho wowe turatombora. Sibyo? Tubona igiceri hejuru uratombora ikigaramye ariko iyo mihango ari uyikora. Sibyo se? Sibyo? Oya rwose. Oya ntabwo mbyemeye. Oya ndabyanze. Kese umwana mwiza. None se inkwano iri hehe? Kwanza amazi unafata irembo. Icyo cyonyine icyo ntabwo gikomeye. Kiroroshye. Sibyo? Kiroroshye. Muri sortie itaha uzaze wayinzaniye. Noneho amavuta tuzajya tugenda tuyisiga nashira twisige gutyo. Raje.